Nsanga dushinze kampani yitwa Air Company Limited. Iyo kampani yaba iya mbere ku isi icuruza umwuka wo guhumeka. Gute ubwo? Nyine twashaka abakobwa, kubera yuko igitsina gabo, urabona business itarimo umukobwa ntabwo ikundaga. Naravuze nti rero Ako kantu. abakobwa ubafashe bakazajya bajya ku muhanda, buri muhungu utambutse kandi abakobwa, abahungu bakundaga ibibizu. Uri kumva ko bazajya batwi. Ah, umuhungu wanjye. Bite, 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 bite? Nduza we, amakuru yawe? Ah, ni meza, ni meza. Ko wabaye inzobe? Oya sha. Ah, nawe nabonaga karakaraje. Menza muri Uganda nta bikara bigituyeyo, nta bikara bigituyeyo pe. Bigiturayo. No si ibyo bikara. We, ndaje kubwira ahubwo ni nawe naje nari ngiye gushaka. Ni njye. Niwe nari ngiye gushaka. Nari ngiye rero gushaka ahantu nashaka akazi kiyede. Urabona buriya nubwo umuntu aba yaravutse buriya mu bakire, ntabwo tuba dushizemo imyumvire mibi yo kudakora, ariko ibikapu ntabwo bisanzwe. Noneho abantu bagendanaga ibi bikapu ni bake. Ubwo uhuye nanjye, ntugire ikibazo, urasubijwe. Ubwo mpuye nawe ngo ndasubijwe? Urasubijwe, muhungu Mana wanjye. shimwa, Mana shimwa, Mana shimwa! Uhuye he? Mvuye he? Ibikapu ntabwo bisanzwe. Buriya abantu bino, niyo uri kureba mu muhanda, ubonaga yuko abantu bagendanaga ibikapu birenze kimwe ari abagore. Yego. None se wowe ko ufite bibiri, vipi zawe? Nanjye ubwiza ukeka ko ndi umugore rero. Oya, ahubwo mbwira icyo ugamije, icyo wari uje kundebera ntabwo ari Ahubwo rero reka subize se ko uri umunywanyi wanjye. Ndabizi, kuva kera twasangiye imiziri y'ibijumba sha. Ubu ngubu rero ibikapu uko ubibona, icyo mpetse n'iki mfite mu ntoki, ubu byuzuye amadolari, amadolari. Oya, batayabona bakanayibuka. Amba. Ehe, uranyizeye noneho? None se weho ngegera tuziranye, ayo mafaranga uyavuyanye hehe kandi? Wumva, igihe kigeze Imana iragusubiza. Kandi nanjye urambwiye ngo yansubije. Njye itagusubiza? Noneho njyewe kugira nyabone, nifashe ndagenda mura n'ikigabo, niba ngo cyari kivuye mu ifuru. Ngo kandi mu ifuru habagamo amakara. Ntigo se? Amakara arahenze rero mw'iyi minsi, ntukine. Ha. Reka. Ngo hanyuma kivuye mu ifuru, si ibikapu n'ibintu bimeze utyo by'umutuku biva he? Njye ngo cyari kivuye mu ifuru. Ubwo nyamugabo w'umudigi aragiye arambitse ibikapu hasi ngo agiye kunyara. Nawe uraterura. Mbaza ngo nakoze iki? Bakuroga ibitembo. Reka, reka nkubwire, ibyo ngibyo ntibigikora, akugira Kenya ujya Nairobi. Mbwira abantu bafite ibyo bintu ntabwo banshakaga, mbwira icyo unshakira vuba. Wowe nagushakaga rero, ubona aya mafaranga ni menshi cyane, ni amadolari ahambaye. Nshaka ko dukoramo business. Ahubwo wowe mbwira business dukora. Nk'umuntu wize wambaye ikoti. Nk'umuntu wize. Buriya hari umushinga nari mfite, ariko urawishura. Buretse, buriya utagira impamvu naje kureba wowe, ni ukubera ko nyine ugaragara nk'umuntu ugize iki, ufite ibitekerezo byo hejuru. Wize. Wize. Ambo. Ikintu cya mbere rero, hari umushinga nari naranditse, urumva? Maze kuwandika ndawunonosora neza, ujana mu bigo by'ishoramari, barawutinya, baravuga ati uwo mushinga usaba amafaranga menshi cyane gatagira uko gangana, ni za miliyari na miliyari, ayo mafaranga ndi twayaguha. Ariko mbonye wagira urayafite. Amafaranga. Usibye Tuza nkubwire uwo n'amafaranga mushinga. wowe. Uwo mushinga nararebye nsanga abagabo za WASAC, za EWSA nyine, business, amakampani y'intuza y'imiriro, ag'amazi gose garahari, ag'ibiki, ibyo kurya, ibyo kwambara birahari, ariko nararebye nsanga dushinze kampani yitwa Air Company Limited. Iyo kampani yaba iya mbere ku isi icuruza umwuka wo guhumeka. Gute ubwo? Nyine twashaka abakobwa, kubera yuko igitsina gabo, urabona business itarimo umukobwa ntabwo ikundaga. Naravuze nti rero Ako kantu. abakobwa ubafashe bakazajya bajya ku muhanda, buri muhungu utambutse baka kandi abakobwa, abahungu bakunda gizigizi. Uri kumva ko bazajya uri kumva yuko bazajya batwishyura. Noneho ndi kukumva. Nka gutya urabona hano tuhashize umukobwa akazajya aza akagusoma, ariko akawukura. ari kuguhereza umwuka. Akawukura cyangwa akawukura. Ari njye naravuze nti hagize umukobwa ubinkorera, ibyanjye byose nabimwegurira, urumva amafaranga menshi, kampani yacu yaba iya mbere ku isi, abantu bose bazajya baza bagira ute, bagura, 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 kuko umwuka nta muntu. Reka reka, none se ubwo ngubwo ikibazo cy'amatsiko, uwo mwuka wawe ukura? Aha, icyo kintu ubundi nicyo uba waheye. Ni ukuvuga ngo twe noneho kuriya ntabwo twazajya twirirwa dukenera imashini zo kudupakirira, ni ukugura amakarito tukayafunga gusa, umwuka ukishyiramo. Duhambiriye. Ahubwo uri ready iyo business Ahubwo- tuyitangire? Ako kantu ca noneho nagushakaga. Ahubwo duhite dusubira iwanjye tumanze tuyinonosore. Ahubwo. Inyana iyo ari yo yose y'imbwa yantwariye amafaranga, ndahita mukuramo ijosi ndamwica. Ntago azongera gutekereza na rimwe gutwara bag atazi nyirayo. Ndi kapiteni, ndi generali, majoro, afande bro.